Mwese mfuti y'abavandimwe bakunzi bo mu Kirambi TV 1. Uyu munsi tunejejwe no kwakira inshuti n'abakunzi b'umuco wacu. Ariko mbere yuko dutangira tuganira, turagira ngo tuduhe ubwoko bwacu bw'abanyamurenge pole ku bibazo bagiye bahura nabyo bitandukanye, kandi twizere ko Imana izabafasha kubikarangira. Njyewe nitwa Gabi Bitana, ndi umusinzira mutimbwa iwacu ni mu Kanyaga ku Ndondo zibuvira. Uyu mwanya rero reka duhe ijambo abakunzi bacu baje muri ikiganiro kugira ngo banze batwibwire noneho dukomeze tuganira. Murakoze Gabi ku butumire bwanyu, kandi turakomeza tunabashimira ku byo musanzwe mukora ku proje nziza mugira zo gukomeza guteza umuco wacu imbere no kuwamamaza muri ibi bihugu by'amahanga. Ku batanzi nitwa John Kinyoni, niryo zina abantu benshi bamenyereye, abandi bazi no ku izina rya Mutembutsi. Jewe ndi umuhiga, iwacu ni ku Kabingo mu Minembwe. Ntuye hano Belgique ngizeyo imyaka hafi 8, ariko benshi bazi ko nari ntuye mu gihugu cy'u Buholandi, niho n'ubundi tuva n'inkayi muhira muri ibi bihugu n'ubundi twajeho. Murakoze cyane. Amazina yanjye yitwa Ndakiza Alexi, iwacu ni ku Runondo mu Minembwe, ndi umuhiga, ntuye mu Buholandi, ndiza rero ku nkoko wenda. Nanje nitwa Tukuze Pasikazi, nje ndi umusama, iwacu ni ku Rumbeti ariko nakuriye Uvira. Banyita Nadine Masengo, umukobwa w'umutwari, iwacu hari muri Byuri Kizingo, turi hano mu Bubiligi mpamaze umwaka, ariko nkaba nari ntuye mu gihugu cy'u Buholandi. Murakoze. Asante cyane kuba mutwibwiye. Rero reka tubiyegereze mwese, murakaza hano mu Kirambi TV 1. Hano ni mu Kirambi na muvuzi muribuka iwacu kuko Ikirambi cyabagikoze. Hari ahantu heza rwose abantu bajaga inama bakaganira ndetse bakanakira n'abashyitsi. Hari ahantu habaga demokarasi, nta muntu wahagaga undi, umuntu wese arisangaga, yaba umwana, yaba umugore, yaba n'umugabo. Rero mu kiganiro tugiye gutangira hano, buri wese yisange yumve ko ari mu Kirambi. Mu Kirambi nta bintu byo guhisha, wavugaga ishyire ku mutima wawe kugira ngo mubashe kubaka umuryango wanyu. Rero twifuje kubatumira kugira ngo tubashe kuganira ku bintu nyuma y'intambara, muzi ko abantu bagiye bahunga bava iwacu, kandi buryo iyo umuntu ahunga hari ibyo ashobora guhungana, akaba ari ibyo asiga. Ushobora gusiga inka, ugasiga amazu, ugasiga n'imirima n'ibindi, ariko ikintu udashobora gusiga ni umuco wawe. Urawuhungana kandi wa muco iyo ugiye ubikeneye ukomeza kukuranga. Uyu munsi rero twifuje kugira ngo tuganire hejuru y'umuco wa kinyamurenge mu mahanga, ese wifashe ute? Ariko mbere yuko twinjira neza muri iyo sije, twagira ngo tubanze tubaze mwese hano, tubabaze ese umuco ni iki? Abana bato abakuriye hanze bashobora kuba bazi ko ari umwangaza kwimubonano hejuru. Umuco ni umuco wo hanze w'igasaba, ari umuco. Ese abantu bavuga ngo umuco ni iki? Reka ijambo turihere kuri John atubwire umuco icyo ari cyo. Rakoze Gabi, ariko icyo ni ikibazo gikomeye, kubera ko ngira ngo ni ikibazo baza basaza natwebwe tukiri batoya, niko navuga gutanga definisiyo y'umuco ntibyoroshe. Ariko uko ngira ngo mu majambo makeya, umuco ni ijambo ry'ikinyamurenge biracitse, ni ensemble, sinzi ko ariko nabyita ensemble, twahita ni ibintu byinshi bigazutse, ni nk'ihuriro ry'imyizerere y'abantu. Imyizerere simvuga iy'idini, ibyo abantu bizera, ibyo mu cyongereza bita beliefs. Donc nka kominote y'abantu hari ibintu bimwe babona bakabibona kumwe, ariko bikaba n'imigenzo cyangwa icyo bita tradition mu Gifaransa cyangwa customs mu Cyongereza, n'ubumenyi baba bafite
noneho ico ubwoko bumwe cyangwa groupe y'abantu babahuriyeho bose cyangwa ndetse n'igihugu ariko kandi na civilisation nazo zigira umuco donc mu gihe runaka mu karere runaka baba bafite iyo myizerere iyo mico yabo niko nabyita cyangwa tradition bahuriyeho bose mu majambo make yandira ngo nico twakwita umuco. Murakoze cyane asobanuye neza avuga ko umuco ari uruhurirane rw'ibintu byinshi bigenda biranga abantu. Ese namwe niko mubyumva? Ya wenda ta John yarakoze naje niko mubyumva urumva iyo uvuga ngo umuco ni ikintu kiranga umuntu. Urabona nk'iwacu aho twadutuye twatoranye n'andi moko menshi cyane. Twatoranye n'abapfuye rero twadutoranye n'ababembe twatoranye n'abanyintu ariko umuntu uhuye ushaka kurangiza umuntu ahava ari nkwakurya ukamenya ngo uriya muntu uri harakurya ni umunyamurenge kubera ukuntu abameze ukuntu yambaye hari n'ukuntu umuntu ashaka uburyo tuvuga uburyo tuganira mu by'ukuri wumva ko umuntu iyo urebye n'ukuntu nk'abantu iwacu n'ukuntu bambaraga cyangwa se ukuntu babaga bameze nk'abadamu uwo murangizi yatutse rakubwira ko bati uriya mudamu uri hariya ni umunyamurenge kuko ubona atandukanye n'umufuriro cyangwa se umunyenga navuga ko ni nka identite y'abantu ukuntu baba bameze. Ukiri aho uvuze ko iyo warangiza nk'umuntu ubashaka kumenya uwo ari we uvuga hejuru y'uko yambaye ese na n'ubu aho muri ushobora kurangiza umuntu ukamenya ko ari umunyamurenge. Wari uvuze aho utuye hano? Aho ntuye hano. Hano biratandukanye n'iwacu kuko urabona iwacu nk'abantu b'abasaza cyangwa se abagore mbese urumva ukuntu bambaraga bitandukanye n'uko abantu bambara. Urabona n'abantu bageze mu kizungu kera wabonaga nk'abapapa b'iwacu yabaga yambaye isapu apana nk'izi za mbere twambaye izi za mbere nizo mu kizungu ariko iwacu abantu babaga bambaye isapu nziza y'abagabo yambaye n'ikoti rya busoka wumvaga kandi n'ikindi kintu wabonaga abantu b'iwacu ukuntu yameze yitwaza n'inkoni umusaza umuco wacu twakunda inkoni cyane kugira ngo ni nk'aho yari indwara ikomeye kugira ngo nuhura n'ikintu cyose kiza kukurwanya ubikosore kubera yawe. Naho abadamu wabonaga barambaraga ukabona ko si umudamu ari ku ijosi ariko iyo uva mu kizungu usigaye ubona abantu bambara uko bishakiye ubona deje hari itandukaniro ugiye kureba uko abantu bino bambara n'uko bambara igihe iwacu ko biragenda bihinduka. Ni Yesu gusa gukora ibitangaza. Oya ubwize neza cyane ku bitekerezo utanze ubwira twibutsa n'utuntu twa kera uburyo abasaza bambaraga abamama bambaraga. Ese John wowe wumva ibyo bintu ko imico ugenda ahinduka biterwa n'iki kuko umuntu ameze mu kizungu agahita yumva ko agomba guhita ahinduka agasa n'abo yasanze biterwa n'ikuki tutakomeza uriya muco wacu wiriyaguye yaba agora akomeza akambara izo mpande ibitambara byaba biterwa n'ibwira ngo ibyo bintu bihinduke. Uko mbyumva uvana umuco wawe aho wavuye ariko iyo ugeze aho uja naho baba bafite umuco wawe rero ndumva ko hari aho bitangira kurwana guconflictinga kugira ngo ugumane wa muco wawe hari igihe bimera nk'aho bigushize hanze ya ya sosiyete wajemo yo kugira ngo rimwe na rimwe use n'abandi twese ngira mu miterere y'abantu dushaka kwikonforma ku mico yaho tugeze rimwe ni byiza ubundi si byiza cyane ariko sinibaza ko ari ikibazo iyo ugeze hano ugahindurira imyambarire kubera ko biterwa naho n'abatuye hano igituma bambara uko bambara baba bafite impamvu nabo ni mu muco wabo ndaguha urugero dushobora kuzana umusaza wambaye busoka na ya sapu grand frère avuze hano ngo uyimwambike hanze ubu nyine ni muri degere 36 busoka icyo gihe kikora cyangwa muri hiver
tuba turi munsi ya y'amadegre 10 cyangwa na 20 icyo gihe ntiwubwira umudamu kuri yuri hariya wambaye neza ngo akomeze yambare kuriya mu minota 5 yoba yapfuye yishwe n'imbeho ibintu bihinduka bikurikiranye naho abantu batuye n'amakondisiyo batuyemo so ntitwahita dusimbuka ngo tuvuge ngo umuntu yahinduye imyambarire yiwe y'umurenge kubera ko ari hano Buraya biterwa n'impamvu abatuye hano nuko bambara nawe kubera izo mpamvu bishobora gutuma ahindura imyambarire cyangwa n'ibintu bimwe na bimwe no izo ntabwo bibateye ubwoba ko bazakomeza banahindura n'ibindi byabarangaga ugasanga noneho ya identite wa muco mwaze muvuga urange burundu kuko ndumva gusa nawe muyifata nk'aho byoroheje uburenganzira bw'umuntu kuki unatabigira umutwaro wahubwo atereka nkomeze identite yanje nkomeze nambere kwa kundi yego n'igihe cya ive ndenze igikoti ariko umuntu uzahura nawe azamenye ko ndi umunyamurenge amenye ko tudahuje umuco n'abandi ese ubona ko n'ibindi bitazagenda bihinduka kubera ko numva mubivugana intege nkeye wumva ko ari ikintu cya demokarasi yego ibihe tugezemo ni byiza kugira ngo tubikore ariko nanone birimo mpungenge yuko ejo uzasanga byanjye reka twumve Johnny hanyuma tubaza gukomeza kuba mama twagendeye ku rugero rumwe gusa urugero rw'imyambarire ariko nibaza ko umuco si imyambarire gusa ni n'imitekerereze ni valeur sinzi valeur n'agaciro n'ukuntu twiha agaciro cyangwa duha n'ibindi bintu cyangwa n'abandi bantu tubaha agaciro ni nacyo gikomeye naho guhindura uko wambaye bitewe n'ubushuhe cyangwa ubukonje buri hanze icyo nta kibazo mbibonamo ukomeje kwifata kuriya ahubwo nje mbibonamo ubutagondwa yaba ari extremisme kabisa yo kugira ngo ngende nerekana ku ibarabara abantu bose bamenye ko ndi umunyamurenge nta nicyo bimaze ntacyo bimaze kwerekana uwo uri we gusa kubera uko wambaye ngira ngo icyo tuma twerekana umuco wacu neza ni ka gaciro duha abandi cyangwa natwe twiyubwacu sibyo ngeze hano mama twakiriye mu rugo rw'iwe uko yadufashe ngira ngo nibyo twakagombye kumuntu akaba ariho tuvuga ngo turamushima cyangwa tumugaye dushingiye kuri byo ariko kumugaya ngo yambaye ibintu birireje kandi hashushe tuba twabahitagondwa arakoze cyane reka dukomereze no kuba mama hariya ntabwo turabanje ijambo mukomeze musobanurira ku bintu bijyanye n'imyambarire ese mubona iyo myambarire abantu bagenda bahinduraho bageze hose birakwiye cyangwa ni ibintu abantu bagomba kwigisha abandi kugira ngo twese dukomeze turangwe n'ibyaturangaga hambere ijambo ni ryanyu basaza bacu barakoze kuba igitekerezo cyiza basobanura umuco wacu ibyo bavuze nibyo ijana ku ijana ariko hari ikindi nanjye nashakaga kongeraho gato twemeranye ko twese umuco ugenda ukura uko ababyeyi bacu bari bameze bakiri kera ntibambaraga amahuzu ariko ntawagenda atambaye ihuzu bisobanura yuko aho ugeze niko uzi ufatiye umuco yaho ngaho byanga bikunda n'iyo tugeze igihe twageze mu Buholandi mbere ya byose babanza bakakwigisha imico yabo umuco haba harimo ururimi wiga ururimi rwabo kugira ngo uzamenye gukominikana nabo icya kabiri bakakwigisha uko batuyeho iwacu wenda twari dutuyeho turagira duhinga dutoragura tugira gute ariko barakwigisha bakakubwira ati uzaja ahangaha uja ahangaha iwacu bakora ibi ngibi iki kirazira ikindi kizira bikurikiranye n'imico yawe byanga bikunze urayiga niyo mpamvu umuco uwo twebwe tuba dusigaranye ni mu mutima dutekereza iwacu tureka gutakaza indangagaciro nubwo turina tukanga gutakaza indangagaciro z'iwacu ku buryo umuntu wese n'umuzungu muhuye avuga ati ibyo ari byo byose uyu muntu afitemo akantu k'abanyafurika k'iwabo murakoze nje no karabitekereza murakoze cyane reka dukomereze ku mama wundi nawe
Nikindi novuga umuco ndizera ko ni umutima w'umuntu imyitwarire y'umuntu hari igihe udashobora gukora ibyo wasanze hahandi washitse kubera kuko usanga bafite imico itandukanye ariko turacyafite wa muco kuko hariho byinshi twirinda kubikora ku mugaragaro kubera gutinya wa muco kandi umuco wacu twebuka gushingiye cyane cyane ku idini nico mbona tugenda tunyuranyaho n'abacu hano twebwe umuco wacu turacyabushira mu idini uko avuga ngo tinye mugenzi waje kandi tinye n'Imana ico gito turacyagitandukanyeho kandi abona two tugikomeje n'abana bacu nubwo bakura tugenda tubigisha ukababwira ngo muhira ati tureka titwibagirwa tukabibutsa n'abana bacu bagakura bazi ngo twavuye ha twasize abantu hari ya dufite bakaka dufite basogokuru umwana nawe agakura azi ngo hariya ni muhira uwo ni umuco ndizera ko tukiwukurikije kuri bimwe ariko ibindi nyine turacyari twarabitaye twarabisize kuko aho twashitse tugomba kubyitwaramo natwe kuko tubisanze ni byiza rero muzukure guharana umuco wacu kuko niwe uturanga ikibazo nawe kigano kirakomeje twagira ngo tubasabe kutubwira nanone abantu mwasanze hano iyo mwahungiye mubona ari itandukaniro riri hagati y'umuco wanyu mwazanye n'imico mwasanze ari mu mazungu ese hari uwigeze nibura wenda niba afite inshuti y'umuzungu ati hari ikintu cyiza nakwibwiyeho ese birahari cyangwa se hari ibyo mwe mwarabigiyeho uba afite ijambo ubwo yabisubiza icyo ndagisubiza kuko imico y'abazungu nje yo hari igihe nyishimo bafite bimwe byiza tushobora kubigiraho n'abanyakuri njewe nshima uwo ni umuco wabo mbese ni ikintu bakuranye ntabwo ari ubukirisitu barimo ariko usanga ari ikintu kibarimo bakurana umwana agakura azi ko kubesha iwe ntabizi uwo ni umuco wabo jewe mbashima aho mbona ko tugomba kubigiraho kuko hari igihe usanga mu mico yacu cyane cyane ikinyafurika ntavuze abanyamurenge urashobora utangira kubesha umwana ubwiye ahantu ukamubwira ngo ndakuzanira iki icyo kintu ntukizane noneho umwana nawe agakura azi ko utuntu dutoya tumwe ashobora kubesha ugasanga kubesha ni ikintu kimukuriyemo ariko rero abazungu iyo ni umuco nabigiyeho mbona ko ari mwiza twagakurikiza arakoze cyane atabazungu baranwa no kuvugisha ukuri ese Bishop Alex nawe wumva ko ari we wavuga ukuri kurusha imfura z'umurenge ntekereza ko ibyo nagiye navuze avuze ukuri abazungu umuzungu yaba akijijwe adakijijwe nta muzungu umuzungu ubesha ni wa wundi ndango abantu bose baba muzi nk'aho dutuye nko mu Burundi abazungu kintu bagira kintu cya mbere ni ukuvugisha ukuri ariko ibo bavugisha ukuri umva uco ni ikintu cyiza nashikira mwanya ta Masengo ndetse n'ikindi kintu cyiza nabona abazungu bagira kawunti mu Burundi bagira ikintu kiye gusa n'icyacu urabona mbere yuko waganizaga umuntu wabanzaga ukamuzimana ukamuha umuzungu ino uraza ugera akakuramutsa ibo ikibazo sa utandukanye wacu
uzuja kubuza kubaza umuntu uwari we warangije kumuzimana ariko abazungu hariho arakuramutsa akakubwira direct amazina yiwe yarangiza kukubwira amazina yiwe akagura ngo kariho umunzu akakubaza ikintu wifuza kunywa none urumva no tanani wacu ati wacu urumva giho wabanza ukakira umuntu ukabona kumubaza uwari we nahatuka urumva ico ikintu ciza ariko gusa ikindi kinacyo azungu ndabona nk'ari wacu mu Hollande arakuzimana kuko ntameze nk'iwacu iwacu uzimana umuntu ukabona umuntu uko afungwe neza na hino bazava nk'akantu kave kabo isonde isonde akaba nimba nduze hari umwe nagiye gusura umuzungu ameza fanta muri mu iveri none tandaye azana iveri kandi akaba akame gatoya akaba amanura akamwe bisa intamumu ukagaburira abantu bagira aki nabandi bazungu nubwo bagira ibintu byinshi batunze ariko bazatanga amasonde nico mbaga ya amasonde hari undi wa ufite wenda icyo yongeraho kugira ngo nanone dukomeze tuganire murakoze cyane kuduha ijambo ku bikurikiranye n'imico twasanze hano ukuntu itandukanye n'iy'iwacu buri bantu bose bagira uko babayeho umuzungu mushobora kumarana imyaka icumi utaramubona cyangwa muhurira mu muhanda ntakuzi nawe ndumuzi ariko twebwe twarasabanaga ku buryo umwana wanje abazi n'icyo umuturanyi yariye ariko twebwe umwana wawe ni muzi wawe keretse iyo ufite undi munyafurika muturanyi ariko iwacu twarasabanaga kuruta uko abazungu basabana umuzungu uje wiwe ariko wasabye randevu ariko twebwe uzama wigendera uko ku bijyanye n'ibiryo nk'uko pasiteri yaravuze ivuga niko bamenyereye ibo bazariga ubusa twebwe tuzaduhaza igifu ariko kandi ibo bagira gahunda nk'ibyo madamu Sengo yavuze ntibazi nimba kubesha kubaho ntabyo bazi pe kandi ikindi cya kabiri bagira gahunda usanga n'ibintu byabo byose biba kuri gahunda nimba yakubwiye ngo samoye urahagera ubangira samoye ariko umunyafurika uza umubwira ngo samoye akahagera saa tanu icyo kintu kabisanda kibashimira kandi bubaha ikiremwa muntu uko kimeze kose twebwe muri afurika cyangwa imurenge iyo umuntu yagiraga inka nyinshi abandi yabacagama yarabasuzuguraga ariko hano yaba ari minisitiri hariya mu Hollande minisitiri waho agenda n'igare kimwe n'umuturage usanzwe nta bintu byo kwikuza bagira mbese bazi ko umuntu aresha n'undi murakoze murakoze cyane ku bitekerezo mukomeje gutanga turizera ko bizafasha benshi kugira ngo babashe kumenya uburyo muhagaze mu mahanga ariko Bishop Alex Atina afite icyo mvuga ijambo rijyanye kuvuga no gutaruka wambaje ikibazo nshoboka nyuma nsa n'ubwiye mu bindi ko ntasuje neza warumbaje ati se ubona abantu b'iwacu umurenge n'abazungu hano ukuri bimeze gute urabona nk'abasaza b'iwacu ba kera bagira ukuri ubu ngubu ntekereza ko wenda kwa kuri twagiye kuva mu bantu ntabwo bikiri cyane urabona abantu benshi basiga wamubwira ugasanga ntakubwiye kwa kuri kuzuye urumva kuko twari tuvuze abazungu bagira ukuri ariko abantu b'iwacu ubona hari ikintu abantu bagenda batakaza kandi cy'ingenzi tekereza mu muco noneho urabona sinzi n'ubwo tuvuga niba ari Nadine aravuga ukuntu twende imyemerere yacu ugasanga umuntu arasenga yemera imana kandi yakivuga ko yubaha imana ariko akigendera cya kintu wamubaza nk'ikintu akakubwira ibintu bitagize mu by'ukuri nimba dutakaje icyo kintu urumva ni ikintu gikomeye
tekereza ko abazungu ikintu kijanye n'ukuri baratusha gose ikintu cy'ukuri tugomba kugikomeza kuko utagira ukuri ndekereza ko ubaho ugenda utakaza n'ubumuntu hari n'ikindi kintu mbona abazungu ambuye mu Hollande rimwe baravuze ati kabisa turakigushimira kuva nagera mu Hollande nta muntu ndica gahunda ku masaha nuko abazungu yakubwiye ngo saa tatu saa tatu kwagara nta ugasanga uhagaze nka saa tatu n'iminota itanu bazaguhindira ndetse uba wakeje nawe twebwe iwacu iyo umuntu akubwiye ngo uhagere saa tatu ubu nikaba uvuze ati uzahagere saa yine urumva ngo icyo kinduga twebwe ntituzi umwanya icyo ari cyo ariko burya kandi kujya kutubariza igihe burya ni ukutagira ukuri abazungu batwishe icyo kintu icyo ni ikintu kimwe mu byo mwagiye mvugaho mwese ko ari ikintu cyiza kandi mu by'ukuri kibereye kuzana umuco wacu cyane ese mwebwe niki babigiyeho se nta muntu muri mwe mbere ko dore afata ijambo hari umuntu wigeze ugenda akubwira ati hari ikintu nanjye nakwibwiyeho kuko ngiye ubigiraho ubukuri hari ikintu ubona mu by'ukuri nabungukaho njewe nzumbamo mbana n'umuzungu w'umuhorande umuzungu w'umuhorande abo atangazwa n'ukuntu njewe akenshi mpamagara abantu mu cyo gusangira akabona ukuntu dusangiye n'ibyishimo akabona n'ukuntu tukomunika n'ukuntu tuganira duseka bakaba ati bantu bahantu kabisa bafite urukundo hari ukuntu basabana kuko turaseka nubwo tumva ibyo tuba turimo tuganira ariko bakumva kabisa none akambaza bamaze kugenda ati bariya bantu bose urabazi kafashe ndabazi noneho bagatangazwa n'ukuntu iminsi imaze mu Hollande ni gute umuntu yamenya abantu bikamutangaza kandi urabona nk'umunyamurenge we abanyamurenge bose batuye mu Hollande ndabazi ntabwo ndazi kamubwira ati icyo kintu twebwe abazungu usanga umuzungu iwe umuntu baturanye iwe atamuzi bataraganira aho naho sinzi ko babaye ariko kabisa batangazwa n'ukuntu tubwira cya kintu cy'ubumwe no kutuganira urakoze cyane bishobora kubureka na John nawe afite ijambo ni ugushimangira ngo ibyo byose bamaze kuvuga ariko ikindi numva twabigiraho kandi twasize iwacu tutaraza cyane ni hari uwabiciyeho gusa ariko sinzi ko yabivuze cyane ni ibintu byo kuringanira ndavuga hagati y'umugabo n'umugore ubwuzuzanye iwacu tugira ni nk'aho imirimo yose igabuye tuzi ko umugabo afite imirimo yiwe n'umugore imirimo yiwe umugabo adashobora kujya gukora imirimo y'umugore cyangwa umugore ngo ajye gukora umugabo kimwe mu byo nasanze hano nkiri no muri Hollande ingo za mbere nasuye z'abazungu nibuka umugabo niwe wagiye kudutekera umugore aba ari we tugumana muri salo waguma kutuganiriza umugabo ari mu gikoni iwacu mu myumvire y'iwacu tuvuga ngo umugabo baramuhaje ariko icyo uwo mugabo ni umugabo wubashwe ko no mu kazi kiwe yari ni umumanaja muzakora mu kazi si wa mugabo wapfa gusuzugura gusa n'umubonye hanze n'umugabo w'imfura ariko indani wa umugore wiwe aba afite iminsi iwe yo guteka umugore yanambwiye ko ari we uziteka cyane ku mugore ni ukuvuga ngo iyo abashyitsi baje umugabo niwe uteka kubera ko ari we uzi guteka cyane noneho umugore wakunaniza abashyitsi n'ibindi ibyo mvuze ku bagabo ariko no ku bana b'abahungu n'abakobwa ino tibagira imirimo igabuye muvuge ngo uyu ni uw'umukobwa uyu ni uw'umuhungu umugore ashobora kugutwara mu kazi ashobora kukubera manager ndibuka ko mu kazi ka mbere nakoze kiri no muri Hollande uwari untwaye directement yari umukobwa kandi yadutwaraga turi dahere menye bari abakobwa babiri mu bahungu n'abahungu batandatu muri ekipe ariko umukobwa akaba adutwara kandi tutunamuruta ibyo baha umuntu wese agaciro bikurikiranye n'ibyo ashoboye gukora batitaye ngo uyu ni umugabo cyangwa ni umukobwa cyangwa ni umuhungu cyangwa ni umugore
ucumo tashoboye mu mutwe nico bamubarika kandi nico akora ico ni kintu ngira ngo tukwiriye kwiga nubwo ubijanye wacu ugira ikibazo cyo kuzumisha abantu ikindi warubajije ko nimba hari ico bo bashobora kuba batwigiraho ndaguha urugero ruri pratique twebwe aho nabaye aho nize université n'umuvandimwe muramuzi bibiri kuri muri Canada twabwiye abazungu b'inshuti zacu tubabwira ko twebwe mu muco wacu ushaka gusura umuntu si ngombwa ngo buri gihe umusabe randevu tubabwira ko inzu yacu bikinguye uzoza ashaka kudusura ntakazayirirwa duhamagara azoza akomange ku muryango duhari tuzamukingurira aza tutaramira twebwe twabigize ibintu bisanzwe kuko niko n'ubundi bisanzwe iwacu gusa nyuma icaje kudukora hari abo byakozeho cyane ko byaje no gukomera noneho inzu yacu iza kuba nk'ihuriro ry'abanyeshuri baza kuhakorera amaktivite menshi cyane cyane b'abakristu niho twahuriraga kenshi kuza mu maetude biblike umuntu umwe aratwitegereza nako ni couple n'umuzungu wo muri Hollande afite umugore w'umunyamerika aracana umugore wiwe n'ubwo bitegereza uko tubayeho n'iyo esprit ya hospitalité sinde hospitalité ko wakira abantu no kubita mu rugo biba birabinspira kugeza ubwo baza kurema icyo bita ministere sinzi ko mu rurimi rwacu tukivuga bakora ministere y'abanyeshuri biga ya concept yo gufungura urugo rwanyu mukakiriramo abantu mutitaye kuri bya bindi mu gukora amarande buri munsi bafata iyo concept baza kuyikirayamo ministere ikomeye y'abanyeshuri ubu ngubu bari muri Amerika akazi bakora nako inzu yabo baba barayifunguye kugira ngo abanyeshuri b'abanyamahanga baje kwiga muri Amerika muri state yabo babakirira iwabo babagaburire bakore n'amaetude biblike n'ibindi ariko muri cyane cyane icyo bashaka ni ukugira ngo bakingure b'abanyeshuri bavuye hanze bumve ko hari aho bashobora gushikira bakumva ko hari aho kwakirwa bakisanzura igihe cyose bashaka nibaza ko hari ikintu kimwe gikomeye butwigiraho nk'uko Alex nawe yari abivuze umuco wo kwakira abantu no gukingura urugo rwawe abantu bakaza bakisanga ni ikintu kiza kibaimpresiona cyane kandi barabifuza kutwigiraho murakoze cyane icyo ni ikintu cyiza rero mufite mugenda mubiba mu mahanga aho mubana nabo bakagira ikintu babasaruramo cyangwa se babigiraho John urakoze cyane uvuze ku kintu kijyanye n'ubwuzuzanye iwacu muzi ukuntu abagore iwacu bageze batoragura bakavoma baheretse abana mu migongo bagasigaye banakoreye cyangwa se batekeye abagabo bakagira n'aho bagenda bashaka undi umugore ati uze kumpera umugabo wanje ibiryo aha ni umugabo atongena n'umumbere ngo afate umutsima n'imboga n'amatango aze afungure cyangwa wicumbire umva haba mu kintu cy'agahazo cyane kandi ugasanga ba bagore bavunika si bo bafite inguvu nyinshi kurusha ba bagabo si nabo bafite n'akaryo none nagira ngo mbaze bariya bamama mubona muzi ukuri ubwo bwuzuzanye bwaragezeho hano ese isomo mwahereza abandi bantu baririya iwacu ni irihe ijambo ni iryanyu urakoze kuduha ijambo ku kibazo bari babajije ngo se tureba ko ubwuzuzanye bw'abazungu bafite n'ubwo dufite hano bimeze kimwe navuga ko ari 50% ibyo ari byo byose umugabo w'umunyamurenge cyangwa w'umunyafurika aracagira acakintu cyo kwihahaza kwawe turatandukanye kubera turatandukanye ntabwo bihuye vrema kubera ko abagabo b'abanyafurika abagabo iriya ruguru bari bameze nk'abafata abagore nk'aba esclave mbese umugore yari umuntu ufite
ufite nk'agaciro gato ariko hano nimba nkora umugabo asigara n'abana ijana ku ijana kandi namubwiye ngo nateke arateka No, kuba umugabo warateka rimwe na rimwe. Eh, arateka rimwe na rimwe. Hashize. Kuba nari biza ya bora. Shiriza gani bisanzwe ni kuko n'umugore yashiriza. Yeah. Kandi umugabo ashobora no gufata umwana akamujana ku ishuri kuko naje namujana ku ishuri ntabo bihuriye vraiment. Hari abagore bari bagira karenganika. None se umuco ni mwiza cyane bishobotse twotwaye wacu. Umba ari inama rwose wohereza n'abandi basigaye yarwo kugira ngo bakomeze bagire ubuguzanyo cyane rwose umugezi wawe hari nafite icavuga deka ngunganire mugenzi wanje hano ndabona nubwo uyu muco nubundi nubwo twaje hariho abagikurikiza wa muco wiriya akumva ko kagahazo cyangwa se bwa bukoroni iwe arabugendana hari abatarabuseze hariya hari abagabo njewe nzi adashobora kuja kwitekera nubwo umugore yo bagiye mu kazi ubwo ni hano ndabivuga hano eh muri Europe naho maze kugera ugasanga umugabo aracyarindira ngo umugore ave ku kazi azateki kandi we yiri mu rugo icyo kintu nkabona nubwo turi mu mahanga kandi tubona imico yabacu nubundi hariho batarahinduka erega tuba tugomba kuza tugahinduka tukabona kujana tukaje guhindura bariya basigaye iriye ariko nahano nje mbona hari abatarahinduka ijana ku ijana none se nkaba batarahinduka dufite abakunzi cyane bakurikira mu kirambi TV1 umwumva wabagira ihe nama nabo bagaruke babuzanye bafatiranye kuba ku muryango baze bateka bakorope bamese umwumva muzi ukuri ibyo ari ibintu wakwifuriza abagabo icyo kintu no kivugaho cyane ndatekereza kuko ako gaciro ubu nyine nta mukobwa nta muhungu iyo tumaze gushira muri urwo ruhande tukavuga ngo umugabo ategerezwa gukorerwa ibi n'ibi tuba tuvuze kera ngo wa mukobwa agomba gusigara inyuma muri ibi ngibi ntagomba kubigeraho kera tuba dushizeho ibintu bibiri n'ubundi bitaringaniye hano abagabo bari hano b'abanyamurenge wewe nutabasha kuja mu gikoni ngo uje gutekera umugore wawe cyangwa ngo ufate igikoropo ukorope mu nzu niba umugore yarushe cyangwa niba adahari umuhungu wawe niba ufite abahungu n'abakobwa nubundi wa muhungu azavuga aka kazi nti kandi nubwo azoshaka n'ubundi nawe azosubira agenda ni wa muco wo kuvuga ngo umugore niba ukora ibi ngibi njewe niko mbona kera hakaba harimo cya kintu cyo kuvuga ngo umukobwa nawe akamamenya ngo njewe singomba gukora ngo ndenga ahangaha singomba no kurenza aha cyangwa singomba kugera kuri ibi ngibi ndumva rero abagabo hagomba kuba amaseminari hari hakagombye kubaho ikintu n'ubundi cyo kwigisha wa muco wacu wa kinyamurenge bimwe tukabivamo niyo mpamvu usanga ko iri iwacu umwana w'umukobwa ntibamuha agaciro ko kwiga ntibaguha agaciro ko kwiga kubera iki baba bazi ko ugomba gushakwa ugomba kuja mu muryango w'abandi akazi kawe ni ukuzara n'igikoni n'imirimo yo mu rugo ugasanga rero ka gaciro kera ni bakakwimye habe na hano wewe umupapa nutabikora nutabitoza abana bawe n'ubundi niyo bazuja wa muco uzokomeza wangu be wa wundi jewe nkumva ko twaba tukagombye kugira ngo abana bose bareshe umuhungu yige umukobwa yige kandi batoze bose kubabwira ngo ni umunsi wa koza amasahani uyu ni umunsi wawe wo gukora je niko musubira murakoze cyane na Alex nawe afite ijambo noneho iriya ruguru harimo kimwe bagomba kureka ndibuka nk'iriya ruguru iwacu hari abantu batasangiraga n'abagore babo rwose ugasanga umugore agacumba yamara gucumba none akaguha umutsima umugore agategereza yuko urangiza gufungura wa mutsima usize akaba ari uwarya icyo ni ikintu kibi ubwo ni ubukoroni ntabwo ari byiza umudamu wawe warashatse ukunze umukunda mugomba gusangira n'ikintu cyiza ariko nanone hano urabona hano mu by'ukuri ho batuvuga aha ngaha abagore twese abazungu babahaye ingufu usigaye uvuga ngo he
umugore akakubwira ati se tuza makuru yino bigatuma none nawe umuntu w'umugabo ugenda n'ubwo kuko ubuzi yuko nubwira ngo he araje kugusindaka kandi iyo gusindatse bazahita bakurengeza bakagutwara bigatuma ariko hakaba harimo ingaruka nawe ingikomeye urabona kubera ko ino abagore baze ako gaciro bafite ino mu bazungu hari bamwe bagera aho ngaho noneho bakagendera kuri icyo kintu kuri iyo principe noneho bagashaka gusuzura abagabo kuko umugabo ni umugabo hari ukuntu ushobora kubwira umugabo hari ukuntu imana yatumye bitandukanye n'uko yaremye abagore urabona abagore baza bashaka ngo yame kubwira ibintu vuba vuba ngo mbese ngo wagize gutya nta mugabo ntazagenda kuri icyo kintu kuri barayica mbese ngo wakoze iki oya no kwitunguka umugabo ugomba kumuha bakuri icyubahiro mubwire neza kuko nabo abagore nabo uzarebe hari umwe yigeze kubwira umunyamurenge yigeze kubwira umugore yigeze kubwira umugabo ati ibyo wazanyise sheri tugomba kumwita sheri none uwo mugore arambwira ati rwose icyo kintu sinubikora atari ko ndimba ugikunze kubera nawe ukuntu ukubasha ugenda uzana ikaratasi mbikwandikira uze ubisomera wenyine uze ubisomera kuko icyo kintu sinubishobora nawe waba wabwira nk'uko nje wababwira ahangaha uri kuri kamera ahangaha mu by'ukuri umugore wanjye ndamukunda ariko wamubona niba ngo sheri kandi ntabwo wakunda bisa n'ibyo aribyo bingora hari n'umunsi umwe n'abantu bigeze kumbwira ati wajye wita mama sheri na nyoko nawe utazabivuga ati ngahagaragaza bivuge ati bivuge ndabwira ati wite sheri aho kugira ngo wambwire ati ndisaba sheri nawe yabaho ngo nawe Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. arakoze cyane Bishop Alexis muzukuri ari kimwe ndo akomora uvuga ngo abagore arakazi nabasigaye babita njewe nkigera hano narenzi ko abagore bose bitana no hibaza si ese mubona ko atari ikintu kiri illegal mbese ikintu kitari mu mategeko guhamagara umuntu izina ritanditse mu Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un homme qui a été nommé. Tu es un homme qui a été nommé. Tu es un homme qui a été nommé. Ariko birabuza gutsinda jewe ntabwo mbishigikira mbona n'ubundi hakirimo kwa gucinyiza abagore ukabona ko k'umugore umugore ni ikintu ntabwo notse n'umuryango wawe wose kimwe nuko namenaje mu muryango wawe papa wawe ni mama wa papa wawe ni papa wanje n'umwita papa singomba ngo mutsinde baso wanyu ngo mbatsinde bose ni ba papa ndashobora kumwita papa cyangwa niba afite umwana akamwita papa kanaka ku cubahiro ariko ikintu kigiye gusa nimba so ubukwe yitwa gakombe nawe bavuga ibikombe simbivuga
ibyerekeranye gucyo simbivuga ibyo bintu je nabonaga ko nubundi ubwo guco sinzi ico ushingiye umbona ko ari ibintu bimwe kuri yo kumva ko so guko amuhamagara mwiza no mwita papa no mwita papa kuko ni kimwe na data wamzariye umugabo kera tuba twabaye umuntu je wo numva ko papa wawe ari papa niko mbyumva na mama wawe ni mama murakoze cyane ese harundi ofite kijanye ni kimaze kuvuga byenda kijanye no ukuntu abagore bacu batsindaga uburyo abagabo banga basigaye bavuga abagore babo ese mwumva ko ari ikintu twashyira imbere umuco wacu kuba umuntu w'umugabo karasigara anyura ku ruhande nta bizina bw'umugore we kandi suri inyuma gato abazungu ni abantu bazi kizungu kizungu ni icyaha uzi usanga ahamaga umugore w'umwizima ese uwo muco waturutse he ese ni mwiza mu buryo dutanze wenda nk'umufano nk'umugabo nk'uriya Alex akagere yaruguru ukumva ngo ahamagaranye n'umugore muri vakanse atangiye guhamagara wa mugore we ayo mazina ese ba bantu baruguru ntibazajya ngo umugore byenda yahimba izina mwumva twabikomeza ni ikintu cyiza twakomeza gukora mu muco wacu ijambo ni ryanyu sinibaza kwita umugore wawe sheri ko ari umuco si umuco naha twaje abazungu bose ntibita abagore babo mu mazina biravana n'urukundo nibaza wiyumvamo kuri uwo munsi izina ushobora kumwita ndibaza mu rukundo hari umunsi ushobora kuzokana urukundo rwinshi ku mugabo wanje hari umunsi ushobora kumwita sheri hari umunsi ushobora kumwita hani ibyo ni ibintu bitandukanye si umuco ubwo ndibaza ko ari urukundo gusa ndibaza ko urukundo utarwigisha undi muntu ikindi gikurikiyeho ikindi nenga wenda mu muco wacu wo kuvuga ngo umugore n'umugabo hari igihe umugore n'umugabo usanga baterekana urukundo nyarukundo urukundo yego tugarashakana bakabana ariko hariho ikintu kimwe kiba kitwihishemo cyo kuvuga ngo ntiyobwira umugore ijambo ryiza imbere y'abandi ageze neza cyane kubitekerezo atanze by'ukuri hano afite uburenganzira bwo kwita uwashaka izina avuze ko atari umuco ariko nanone bizagenda bisatira wa muco wacu usange ni ibintu byiza biba tuba dufite biranga umuco wacu bigenda bishira rero reka na John nawe avuze ko hari icyo yongeraho ubwo ijambo ni ryanyu n'urugero rutoya nibutse biranse yindi cyo maze muvuga reka maze muvuga ko kwita umugore sheri kuko natima bivuze turumvikana ntaho bihuriye n'umuco ibyo ni ibintu biba biri hagati y'umugabo n'umugore uko bitana ni ibyabo hano reka nguhe urugero utuye hano Belgique nawe uwo ni umuco cyane w'abagabo wa francophone nibo bakunda kwitana abasheri kandi ntibabyitana abagore babo gusa ndaguha urugero no mu kazi aho nkora abagabo umugabo n'undi mugabo atari babandi bameze kwa kundi umukolege sibyo umugabo ufite umugore we n'undi ufite umugore we hari igihe bahamagarana muri ofisi akaguhamagara ngo sheri iyo ni ibintu byabo by'imico yabo n'ibintu cyane by'abafaransa cyangwa abafrancophone bo muri Belgique abo bita abagabo uzamutse hano dutuye muri Flandre amaflama ntabyobagira sibyo ibyo ntabyobagira bafite n'ukundi babayeho rwose baterekana n'ama tuze zabo amarangamutima yabo ni mu mico itandukanye sheri ntabwo ari sinye y'urukundo sori ni ibintu umwe wese afite uko yereka umugore we cyangwa umugore w'urukundo by the way izo ni imvugo z'amahanga dushatse ekivalan ya sheri mu kinyamurenga hajya niko uhamagaye umugore wawe ngo niko kujya ni nk'uko umufaransa ahamagara umugore we ngo sheri umugabo ntabwo ahamagara ngo niko uzobifate nk'aho akwise sheri uko aba ashaka nyine kugira icyo akubwira kandi iyo umugabo ahamagaye umugore we ngo niko aba agiye kumubwira ijambo ryiza sibyo noneho rero icyo
agiye ku kazi. Nono yatambuka akamubwira ngo
muramu wanje mbese mu giswahili ngo shemege uraho akamusuhuza akamubwira ngo shemege ngo uraberewe akagenda yagaruka agasubira akamubwira kwa kundi uraho wiriwe yego akamubwira ngo eh ngo uraberewe ngo umugore kabisa uzi gukora isuku kubera ko cya kintu adahora cyumva ku mugabo wiwe hari igihe umugabo w'umunyamurenge ushobora kuba wambaye ikuzu nziza kwe tabeye kubwira ngo uraberewe icyo kintu niki ndasaba kugushiramo ingufu akaba yo kwama aguca intege none ugasanga none wa mugabo ikintu cyaje kuba wa mugore akazasigara yumva keneye kumva kandi rya jambo rya wa mugabo uzuca hehe iruhande rw'inzu yiwe none yasohoka ntabone wa mugabo akava ngo none wa mugabo ko ataciye hayaciye he none bigeza aho wa mugabo amubwira tumwe kubwira none kumva wa mugore nawe kera yaramukunze atagera kumubwira rero ati ndagukunze wa mugore yaciye yabyemera kubera iki yamubwiye amagambo adahora yumva rero sinibaze ko umuco wacu nubwo wicaranye n'abandi bagabo ntugomba kwereka umugore wawe urukundo ni umugore wawe ugomba kumwereka urukundo ibishoboka jewe niko ntekereza kuko n'abana bacu tugomba kubereka gukunda abagore babo ariko uwo muco jewe nkabamunenga muri make twibutse abadukurikira ko turi mu Kirambi TV1 nanone turimo turebera hamwe uburyo umuco wa Kinyamurenge uhagaze mu mahanga tusoza ikiganiro cyacu twaza ngo tubaze ibibazo nka bibiri hanyuma dusoze twaza ngo tubaze ese hari ikintu mu by'ukuri mwumva mwabuze mukungura mwumva mwaratakaje mutakibasha kubona hano mu mahanga rwose kumva kwita batari ikintu nabuze kijyanye n'umuco wacu kitagikorwa icomba nkakibona icomba twongera kandi twabona urwa buzima hari ikintu buri wese agenda atubwira icyo yabuze icyo akungura cyane utasanga utapfa kubona hano hanze i Burayi ijambo ni ryanyu ikintu njyewe mbona twaba twarabuze mbese nko mu muco wacu mbese kubanza turi hano hanze ni nk'impanuro z'ababyeyi kurya ababyeyi bicaraga ugasanga ba so wanyu ba nyogokuru icyo kintu ndibaza ko turi mu mahanga njyewe kubwanje ku giti cyanje ndagikumbura mbona ko ari ikintu tubuze kinini harundi wafite ikindi yumva mu by'ukuri yabuze nubwo twakomeza tuganira murakoze njyewe ikintu nkumbura cyane ni ugusabana hano ntabwo gusabana cyane kuko usabana ntabwo hano usabane mbese buri muntu wese ni uko atuyeho kugira ngo ubone ubundi musabane mwishimye mbona muri Afurika cyangwa muri Congo aho twatuye umuntu yatekaga cyane njyewe nk'abantu nakuriye kubera ubushuhe bwabagaho bageze bateka umubyeyi akamashyira ku isine ari umwana wese utambutse akarya akagira gute ariko hano tuba mu bwigunge butabaho kungora cyane usabane twajyanaga murakoze murakoze cyane hari ikintu nza nkumbura cy'iwacu kandi no dufite uburyo twabikora ariko sinzi impamvu kitazikorwa nje nkumbura imikutano y'iwacu iyo hagaze kuri pasaka cyangwa kuri noheli cyangwa se kuri pentekoste uza wumva kabisa ubuze ikintu kuko twarahura ugasanga korari yo kwa noheli karirimba ntuzi ariko bose abantu bahuye nka hoteli yo mu Buholandi hari amakarisa agera kuri abantu bava iwacu agera kuri atanu ariko ugasanga bamwe ni ibyabo abandi ni ibyabo ugasanga ariko iyo abantu bahuraga nko ku noheli amaze bose bagasabana bakanezerwa tutagikumbura cyane ugasanga rimwe twese noneho kujya kubonana bituma mu by'ukuri mwumva kandi kumva bwa busabane kuko umuntu atarabusaba ni ikintu cyiza njye nicyo kintu nzakumbura cyane imikutano imikutano ntabwo urabizimya neza uzi kuri pentekoste
mwese mwahuye gutema abantu bakarimba mwese mwahuye mwarangiza mukaririmba mukanezerwa bakabwiriza bamara kubwiriza mukuzo umuka wera nahino usanga ndambara abantu batanu bakama bimbuza kose kandi gose kandi kama mwe ntibe na mukuta bigasa kimuto kijiji nasa na abantu bagiye mukutari nuko mukutari zako mbuli mukutari iwacu Angi zeneza chane, Alexi atama kutano njo chane kinu. Muzu kuri chiza, anakumbra kugeza ubungu. Ureka kumbe joni nawe, atamire ito akumbra chua. Alex, waya buzan kumu pastero, kwa sini waza kumu kutano, ali nesefere ma mucho. Ari kucho wabuze ofete, nikimne nuko wakibuze mwri kontekste, yi kanisa, nikimne nito mafira, maze kufuka. No gusaba ni ngira ngo twese tucumvikanaho turabura cyake tucyo gusabana nkamwe tubanye tubana birometre bitarenga bitarenga 20 cyangwa 30 ariko hari igihe tubonana karimwe mu mezi abiri cyangwa atatu kandi nabwo tugahurira hanze kumwe yiruka undi yiruka ya icyo kirabura no bwa gusabane ibitaramo urukundo rwagarutse yo Si novuga ari urukundo rwagabanutse n'ubuzima turimo butuma nyine bidashoboka kenshi usibye ko na guhanuza rukunda kugabanuka hano tuba muri sosiyete y'abantu bigendaho mbuze ya bigendaho individualist umwe wese yigendaho noneho twagera hano natwe kubera realite turimo bigatangira kutwandukira n'ibibazo by'ibyo tugomba kubirinda kugira ngo bakayoshindigahora mu itema muzukuri ibicarikano ciza cyane kandi turizera ko uzatanga umusaruro w'ubwoko bwacu rero turabashimiye bashimiye mwatanze umwanya wanyu munini hari izo mwari gukora binjiriza mu buryo bundi ariko ibi ngibi nabyo bifite umumaro ukomeye mu bwoko bwacu hasigaye nitwabakenera tubatumeho twizeye ko muzatwitaba iki rero cyane kiganiro cyo mu Kirambi TV1 kibagezaho umuco wa Kinyamurenge aho mwa muri hose haba mahanga no muri n'iwacu murenge turizera ko ari cyo bizahindura uba ufite ibitekerezo icyifuzo ni mu Kirambi iki nicyo Kirambi cyacu hano soba duhora tuganira kandi bizatugira umumaro rero hari ikintu tuzatuvuga ngo iyo nta muco ntabwo ubwoko bwirwa n'umuco wawe dukomere ku muco wacu tuzigame niyo identite sinzi uko igihe cyo kwa mubutu ari n'abantu bageze batira pulsitora kugira ngo abashe guca mu nzira iyo udafite icyangombwa ntaho waca ntibishoboka umuco wacu badufate nk'iyo pulsitora ikintu gicisha mu mayira kituranga iyo umuntu adafite umuco kuri yabarangije gupfa rero asane cyane kuri mwese tunashimira n'umuntu uri hari kuzuma yagize neza kudushikiza amashusho meza kandi turabakunda mwese abantu bakunda mu Kirambi n'inshuti zawe murakoze cyane